nongere mbasuhuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana bo bakuru n'ibiganiro bya sport hano kuri Sports Reporter Media. Ndabashimira mwebwe mwese twabanye kugeza kuri uno munota kandi tukaba tugikomeje kubana ku bw'urukundo mwagiye mongaragariza muri benshi batandukanye yaba abari muri Amerika, Zambia, Kenya n'ahandi hatandukanye ariko by'umwihariko nkomeze gushimira mwebwe muri hano mu Rwanda dukomeje kugenda tubana umunsi ku munsi. Ni mu makuru ya Sports Reporter Media tubagezeho transferi zishyushye ku buryo bukomeye cyane akaba na byinshi tuza kuba tugarukaho jyewe Dabanke turaza kuganira kuri byinshi bitandukanye. Muranyemerera muri aka kanya tuze kwibanda kuri El Polo Club iri gutegura ibintu byinshi cyane muri ino ekipe ya Peri mfitemo amakuru menshi akaba ari amakuru ataza kugucika nk'abavuga ntiwe tubanye bwa mbere. Icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo ibintu bijeho kugenda bijya neza se niba tubanye uyu munsi n'ejo tuzabane. Icyo usabwa rero ni ugukora subscribe cyangwa se sabone kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza cyane. Ushobora kwibaza uti nibikinje kuba nkubwira mu ekipe ya Peri Football Club turaza kurebera hamwe transfer ya Ismaël Pitrou ukuza mu ekipe ya Peri Football Club se arabura iki ibiganiro byatanze iki ibiganiro byabaye ku botsi wage. Turaza no kongera kurebera hamwe ibya transferi z'abagabo batatu bibikomerezwa ashobora kongeramo n'abandi babiri rwose nza kuba nkubwira muri aka kanya bigerage ruko muri ekipe ya Peri Football Club aribo amakuru benshi cyane. Naza kukubwira ku Munyakongo Brazza nkubwire ku Kamerune yewe nze kuba ubugera no kumugande naje kuba nkunyurira kuma yangiye mu bakuru n'ikigaragiye nkugezaho ku mitsi yagiye itambuka. Turaza kurebera hamwe situasiyo z'abakinnyi bagera kuri babiri byavugwa ko bashobora gusohoka muri ekipe ya Peri Football Club. Uraza kumenya ngo byifashe bite bijyanze bikunze ntago uza kubihira. Uraza kumenya ngo transfer ya Mugisha Gilbert ndetse na Mugisha Bonne Casemiro bibeze bite. Uraza kumenya ese undi mukinnyi wari watijwe muri ekipe ya Marine Football Club ariko wa Peri FC yahisemo kongera amasezerano ndetse akaba nazana ku mpande ya muri ekipe ya Peri Football Club nawe uraza kuba ubeya ngo ninde. Ikindi ndaza kukubwira kuri byinshi bitandukanye bigendanye na pre-season ekipe ya Peri Football Krebe iri gutegura kwitari gute kuko nino kipe ikaba izatangira imyitozo muri iki cyumweru gihera nditakeka ni mu minsi mike cyane nko kuri tariki 7 birashoboka. Niyo makuru ari kugenda asohoka turazara byo kugenda tubigarukaho gatano kuri gatano. Nyemerera nkubwire niwe utarakora subscribe uri gucikwa byina byinshi cyane kora subscribe kugira ngo tujye tubana bo bakuru n'ibiganiro bitandukanye muri aka kanya nkuko nakubwiye ibyo tuje kuba tuganiraho yegwana kuri Pitre transfer ya Pichu turebe umuzamu w'umunyamahanga uzaba na Peri Football Club umurekiperateri w'umugande uraza muri ekipe ya Peri Football Club yewe nundi mukinnyi w'umudefansiri usanga bo twari tukwababwiye mu makuru yacu yatambuka byose byo uza kuba ubonera hano. Nge nabikubwiye cyangwa se usanzwe unabizi ni Sports Reporter njyewe nitwa Javier Mukama. Icyo uzabwa ni ukubara nanjye kugira ngo umenye byinshi wayijwe muri transferi mu busesenguzi bwanjye bw'internete no mu busesenguzi mwijwi rituje cyane nk'uko uri kubyumva rwose nkirezaho transferi za zitandukanye ziri kuvugwa muri no ano by ekipe ya Jumwa ikaze. Nibyo koko namaze kuba nkwereza ikaze ku buryo burambuye mu makuru yanjye kabisa nje kuba nkugezaho gamunyemerere duhere kuri transfer y'uwitwa Ismaël Pitrou. Uyu nguyu byigeze kuba ku musore ashobora kwinjiza muri ekipe ya Rayon Sport kabisa ndetse nanabikubwiye mu makuru yagiye atambuka ko uyu musore yamaze kuba yumvikana na ekipe ya Rayon Sport. Ubwo si ryari kugeza kuri nomborota nuko Ismaël Pitrou nshibiri bara rwose uyu musore Burundi ashobora gukina ikipe ya Peri Football Club kuko mu biganiro byabaye nuko uyu musore nshimira Ismaël
Pichu byanze bikunze agomba gusinyira ekipe ya APR Football Club. Hari aje amaspe class yavuga ko uno musore yamaze kuba yongera amasezerano muri ekipe ya Kiyovu Sport, ariko amakuru ahari nuko yongo yamaze kuba yumvikana ekipe ya APR Football Club mu biganiro bagiranye ku munsi ejo kuri hoteli imwe ya hano mu Rwanda. Bavubajyanye bajyanye ibiganiro na Ismail Pichu byumvikana abayobozi ba ekipe ya APR Football Club bemeranya ko uwitwa Ismail Pichu agomba gusinyira ekipe ya APR Football Club hatagize igihinduka. Amakuru menshi agiye azamuka, benshi babiduteho, ndetse benshi bavuga bati Pichu na Bedi n'abakinnyi bagomba gukina ekipe ya Lyon Sport. Gusa igihari nuko ino ekipe ya APR Football Club iri in advanced talks to sign uyu muja uyu muvandimwe uyu mu mediateur kari baraterantereuter, ndetse akaba ari umediateur mwiza cyane ukina nka imbere gatandatu hano mu Rwanda. Ni umwe mu banyamahani we munyamahanga wenyine usanzwe ukina hano mu Rwanda. Ekipe ya APR Football Club ishobora gusinyisha kabisa akaba ari Isobayeri Pichu ugomba kuza gukina ekipe ya APR Football Club. Turaza no kugaruka kuri aba banyamahanga kandi cyakomeza ninjira ku miriro dibira byo nguba byose bya kubitiye inyarugenge ku kimuhurura no ekipe ya APR Football Club amaze kuba ihereza invitation, ndetse akaba namaze kuba ayakira uwitwa Engineer Software Tadeo Ruwanga. Uyu mugabo w'umugande akaba ari hano i Kigali aho aje gusinyira ekipe ya APR Football Club ntagiherutse. Uyu musore rwose Engineer Software Media Terikari baratera Tadeo Ruwanga benja muze muri ekipe Simba Sports Club, ndetse benchi barabomenya muri ekipe ya Vipers mu gihugu cya Uganda. Gusa kugeza kuri uyu borota Engineer Tade Ruwanga ari i Kigali yaje gukora icyo bita medical test cyangwa se ibizamini by'ubuzima kugira ngo aze kuba yatsinyira APR Football Club nk'umuri ekiperateri ugomba kwifasha mu gihe ibingibi byaje. Avuga ko uwitwa Bugisha Boreri Kazemiro ashobora gusohoka muri ekipe ya APR Football Club. Gusa nk'ufite indi nkuru kuri Kazemiro, icyo usabwa we ni uko bararangiye kabisa. Tuvuye kuri imediateri kari wateri Engineer Tade Ruwanga, nyemerera duhite twerekeza muri Kameruni. Tuzana uwitwa Angweni Indasi Kadianga Denis, uyu nguyu akaba ari umunyakameruni arasanzwe akina ekipe ya Rivers United mu gihugu cya Nigeria. Uyu musore rero akaba aratoye nk'umukinnyi mwiza wa shampiyona w'umudefanseri mwiza w'umunyamahanga cyangwa se w'umuyetranje wakinaga muri shampiyona ya Nigeria. Uyu musore rero Denis Kadianga Ngweni Indasi uyu nguyu ashobora nawe ni umukinnyi bivuga ko yamaze no kubasezera kuri ekipe ya Vipers, ahubwo uyu mugabo aza kuba yerekeza muri ekipe ya Rivers United. Mumbabarire, uyu mugabo akaza kuba yerekeza muri ekipe ya APR Football Club. Transfer yatunguye abantu benshi bagatangira no kubyibazaho ni transfer y'umugabo w'umugezamu kobe cyane, akaba ari umugezamu afatira ikipe ya AS Otoho, akaba ari umugezamu kandi asanzwe afatira ikipe y'igihugu ya Congo Brazzaville bamwita Pavel Hanzira. Nguyu akaba ari umugezamu nawe bivuga ko yamaze kuba yumvikana na ekipe ya APR Football Club, ndetse APR ikaba yanamuhaye invitation cyangwa se invitation kuza gukora test medical cyangwa se medical test cyangwa se n'ikizamini cy'ubuzima kugira ngo abe ya complete danga cyangwa se yasinyira ikipe ya APR Football Club amasezerano y'imyaka igera kuri ibiri kugira ngo nawe aze kuba atera harabuye shampiyona y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Tugira umuntu wa APR Football Club nakubwiye ko uyu munsi ariho tuza kuba twibanda cyane, ndakubwira byinshi bitandukanye kabisa. Niko muri ekipe ya APR Football Club bari mu biganiro n'undi witwa Jean Marie Vianney Apamo, uyu nguyu nawe akaba ari umunyakameruni rwose uri mu banyamahanga bagomba gusinyira ekipe ya APR Football Club. Uyu nguyu rero nawe akaba ari umumediateri, rero bikaba bivugwa ko agomba kuza gukinira ekipe ya APR Football Club nta kabuza. Andi makuru twagiye ni rutahizamu usanzwe ukinisha ukuguru kw'ibumoso, akaba afite santimetero imwe na santimetero mirongo inani, metero imwe na santimetero mirongo inani deshar, akaba afite imyaka makumyabiri n'ine, bamwita Lambert Igweme Ariana. Uyu nguyu akaba ari nanone ubuya Kameruni rwose, nawe ugomba kuza muri ekipe ya APR Football Club
bivuga ko ibiganiro bigeze kuri ndetse bikiri no kumera zuko uno mugabo agomba kuza muri ekipe ya APR Football Karebe kabisa akaba ari byinshi bikomeje kugenda bisamuka ariko nyikomeza muri ekipe ya Football Karebe reka ngobagire niho tarakora subscribe rwose angane uye kure kugira ngo tujye tubana mu makuru yacu ya aburi munsi kabisa rero twerekeza muri ekipe ya APR Football Karebe kandi nakubwiye ni uyu munsi nagukubita idonido muri ekipe ya APR Football Club reka mpite nkugerera mu bakiri bagiye kongera amasezerano ndetse na transfer zabo zishobora kuba blocked ntibagire ahantu berekeza ni Mugisha Gilbert Barafinda uyu nguyu byari byavuzwe ko ashaka kwinjira muri ekipe ya Club Deportivo Leganes mu gihugu cya Espagne ndetse hari nasohotse muri iki gitondo cy'uyu munsi hasohotse amakuru avuga ko uyu musore amaze kumvikana ekipe ya Al-Nahda mu gihugu cya Oman ni ekipe yari yamaze kuba ibitangaza ko basinyishe Mugisha Gilbert gusa ikipe yamaze Mugisha Gilbert yamaze kuba abihakana ndetse hari n'undi mukinnyi ikipe yatangaje ko asinyishe bamwita Chuti Inosa nawe bivugwa ko ikipe ya Al-Nahda muri Oman yamaze kuba ibasinyisha gusa abakinnyi bombi aba bahagariye bamaze gutangaza ko ikipe nta biganiro cyangwa se itigeze isinyisha aba aho basore b'abanyarwanda amakuru hari rero nuko Mugisha Gilbert Barafinda ashobora kongera amasezerano muri ekipe ya APR Football Club ndetse undi ushobora kongera amasezerano mwita Mugisha Boneri Ikaze Emiro rero akaba byavuga ko uyu musore ashobora kongera muri ekipe ya CS Sfax ya mu gihugu cya Tunisia rero amakuru hari akavuga ko rero iyi ekipe ishaka kongera amasezerano uyu musore kugira ngo azabashe gukirana bitwa Atade Erwange gye cyose aba missing out the chance side witwa Isubayera Ipichu munyemerere rero nababiye kubijyanye na pre-season muri ekipe ya APR Football Club ikipe itangiye gukora ibintu mu buryo bwa gisirimo kabisa banayita gitinyiro ikipe rero ikaba iri gutegura pre-season cyangwa se iri gutegura gukora imyitozo iminsi mike hano mu Rwanda kubera ko itariki zirindwi matangira kubabona mu myitozo ikipe ya APR Football Club batangira imyitozo gusa bafite gahunda ko imyitozo bayikorera hano mu Rwanda bakora bagakora imyitozo iminsi imeke bakiba yikorera hano mu Rwanda ubundi bakerekeza mu bihugu bya Barabo ibihugu bihabwa amahirwe yo kwerekeye ko APFC yajya gukorayo imyitozo cyangwa se yajya gukorayo pre-season ni Tunisia ndetse n'igihugu cya Morocco Morocco rero akaba ari ihabwa amahirwe menshi cyane ko ekipe ya APR Football Club ariho yajya gukorera ikiswe pre-season yino ekipe reka bashimire twamwebwe twabanye muri amakuru utanga igitekerezo cyawe nacyo bitwa ndetse na sharing n'aya makuru n'abandi bagenda babibona kugira ngo irusheho kugenda bigena neza mubwira nikomeza ugobwe neza ndetse unagira ibihe byiza gahunda za sports reporter media zo zikugeraho umunsi ku munsi komeza ugira ibihe byiza.